Kera habayeho umutware, akagira umugore w'igishegabo. Uwo mutware yaritondaga, agategeka neza, ingabo ze zikamukunda kandi zikamuyoboka. Umugore we akaba umushizi w'isoni, akiha kumutegekera ingabo kandi agasuzugura rubanda. Umugore akaburanirwa, agaca imanza, akabaga inka n'imisozi, agashengererwa. Umugabo we akaba nk'umuhakwa mu rugo. Bukeye haza akagabo k'akanyeshyamba gashaka ubuhake. Kageze kuri urwo rugo rw'umutware, karamuramutsa, karamutsa n'umugore we. Umutware aramubaza ati: "Wa mugabo we, witwa nde? Ushaka ubuhake uturuka he? Kandi umurimo uzi gukora ni uwuhe?" Umugabo aramusubiza ati: "Nyakubahwa, data yanyise Kavamahanga, iwacu ni i Bunyaruka. Naho umurimo natojwe ni ukugendana na databuja, akajya antuma aho ashaka." Nuko umutware aramubwira ati: "Gumaho, nguhaye ubuhake, ubwo uzambera umugaragu w'inkoramutima." Kavamahanga ajya no gukeza umugore w'uwo mutware. Amugeze imbere, atangarira imyambaro uwo mugore yari yambaye. Aramubwira ati: "Uraberewe, mbese urasa nk'umwamikazi nyir'igihugu." Maze yungamo ati: "Ubuze ikintu kimwe rudori." Umugore aramubaza ati: "Icyo kintu mbuze ni iki?" Kavamahanga aramusubiza ati: "Icyo kintu kimwe ubuze cyitwa akarusho." Umugore yumvise akarusho, ararahira ati: "Ngombe kubona icyo kintu mbuze, ngombe kwambara ku karusho." Nuko icyo gishongore cy'umugore abaza ako kanyeshyamba ati: "Mbwira neza aho nzakura ako karusho." Kavamahanga aramusubiza ati: "Ako karusho kaba kure kandi ntiwagerayo. Ikibabaje kandi ni uko ntawe ukazanira undi, naho ubundi nari kunyaruka nkajya kukakuzanira." Umugore aramusubiza ati: "Ukundora uku, ubona nananirwa iki? Niyo haba ku ijuru sinagerayo." Kavamahanga aramubwira ati: "Koresha impamba nyinshi, ushake n'abahetsi benshi, maze uze njye kukwereka aho ukura akarusho." Umugore ati: "Ngiye kwitegura, ejo bundi tuzahaguruke." Umugore ategeka ko babaga ingumba eshatu, bagatara imiranzi y'impamba, bagasya amafu, bagashaka n'ibindi byinshi by'impamba. Bamaze kurangiza kwitegura urugendo, umugore ashinga umugabo w'urugo ngo narurinde neza, azamumurikira akubutse iyo agiye. Nuko arahaguruka, aragenda, ajyana n'ibintu byinshi, akurikira ako kagabo. Bamara iminsi myinshi mu rugendo. Bagiye kugera iyo bajya, ka kagabo kabwira uwo mugore kati: "Ubu tugiye kugera iyo tujya, hasigaye iminsi 2. Bwira abantu bawe batahe, ntiwashobora kwambara akarusho bahari." Umugore asezerera abamuherekeje, asigarana n'umuja umwe. Ibintu babisiga mu ishyamba bari bagezemo, barataha. Akagabo kamujya imbere, baragenda, bagera ku kazu k'akaruri. Kavamahanga ahamagara umugore we ati: "Uritegure, nkuzaniye abashyitsi." Binjira muri ka kazu, akagabo karakinga. Kamaze kurudadira neza, karahindukira, kareba wa mugore w'igishongore, kajya hejuru, kamukubita urushyi mu matama, kungamo kabiri, kungamo gatatu. Karamubwira kati: "Ngiyo rero intangiriro y'akarusho nakubwiraga." Kavamahanga amucuza imyambaro yose, ayambika umugore we. Azana uducabari tw'umugore we, atwambika uwo mutwarekazi, maze amwicaza mu ivu. Ibintu umutwarekazi yazanye, Kavamahanga arabitwara, icyo agiye kumuha akabijugunyira nk'uko bajugunyira imbwa. Bwacya agakubita, amubwira ngo niko karusho yaje ashaka. Hashize amezi 3, umugore arananuka karahava, imisatsi iba injwiri, inzara z'intoki n'iz'amano zirashokonkora. Bukeye Kavamahanga amusigaho, ajya ku mutware, asanga umugore we baramwereye ngo yarapfuye. Kavamahanga abwira shebuja ati: "Umugore wawe nzi ahari, mukuzaniye wampa iki?" Shebuja ati: "Nzakugororera inka nyinshi." Kavamahanga asubira iwe. Ageze imuhira, akora impamba, bashyira nzira na wa mugore. Bageze iw'umugabo w'uwo mugore, Kavamahanga abwira wa mutware ati: "Dore wa mugore wawe ndamuzanye, heza batamubona kuko yarahindanye." Baraheza, umugore yinjira mu nzu ntawe umurora. Umugabo abonye umugore we arumirwa, atangarira uburyo yahindanye akaba mubi. Nuko Kavamahanga baramugororera, arataha. Nuko umutware ategeka ko bamwogosha ya misatsi y'injwiri, bakamwambika imyambaro myiza, hanyuma baramwondora, arakira, asubirana ubwiza yahoranye. Umugabo aramubwira ati: "Akarusho se kandi ntiwakabonye? Kuva ubu rero usubire mu mwanya wawe w'umugore w'umutware, utuje, ucisha make, wubaha abantu. Naho iby'ubutegetsi ubimparire, ni njye wabigabanya." Ngaho umugani waturutse ko urugo ruvuza umugore ruvuzwa inkoni, kandi ko umugore w'ingara agirwa n'umugongo w'inkoni.